Gustave Mutware uri muri jambo tumaze kubona itangazo mu iseko rigenewe abanyamakuru risubiza n'ubundi itangazo rya ambasade y'u Rwanda hano mu Bubiligi naryo ryiswe itangazo rigenewe abanyamakuru ryerekeranye n'ikiganiro jambo ishyirahamwe jambo ubereye umwe mu banyamuryango ryaba ryarateguye mu nteko ishinga amategeko y'u Bubiligi. Noneho ambasade yo ikavuga yuko ishyirahamwe jambo ngo ryaba rigizwe n'abantu bapfobya jenoside. Nk'uko iryo tangazo ribivuga nuko byasohotse mu gihe baravuga ngo hamaganwe ikiganiro cy'abapfobya jenoside giteganijwe mu nteko ishinga amategeko y'u Bubiligi. None rero twabonye namwe mumaze gusubiza muvuga yuko mu rurimi rw'igifaransa muvuga yuko bibabaje kubona ambasade idashaka kuza kugira ngo mu biganireho kandi ari ingingo mwe mwumvaga ikenewe kuganirwaho. Nagira ngo rero ubwire abantu batarakora yuko byagenze utubwire uko bimeze n'icyo muteganije. None si yo nama izakomeza, iyo nama se bizagenda bite? Ikindi kandi ngewe nabonye iriya tangazo rya ambasade nge ndibaza niba ari n'itangazo nyaryo kuko cyetse niba nibeshye narabonye rituzuye, nabonye nta mukono wa ambasaderi uriho, mbona nta tariki, wenda nabonye bituzuye ariko ntabwo ari ngombwa, ariko tubwire uko byatangiye naho bihagaze ubu ngubu. Murakoze. Murakoze kumpa ijambo. Reka mbere kuri iki kibazo cya kabiri mvuge kuri iryo tangazo rya ambasade. Natwe twabonye ko nta mukono barishyizeho, ariko kubera ko ryagiye ritangazwa no ku bandi banyamakuru ndetse n'abari mu Rwanda ndetse na CNLG ariyo komisiyo ishinzwe kurwanya jenoside, bagiye barifatira iryo tangazo nabo bari kwisa hirya no hino. Twabonye ko rigomba kuba ari itangazo ryaturutse muri ambasade. Wenda ako kantu kuko bagomba kugasobanura, ubwo minsi imbere bashobora kuzasonera impamvu nta mukono wa ambasaderi cyangwa undi wese uriho, ariko twafashe iryo tangazo nkaho ari nyaryo. Nuko rero twagombye gusubiza igisubizo cyacu natwe twagicishije mu itangazamakuru ryo mu Bubiligi mu buryo ambasade nabo bari bakoze. Twahisemo kubikora gutyo kuko twatangajwe no kubona ko twari twarabatumiye, twari twarabandikiye ndetse bamwe twaranavuganye tubatumira ngo bazaze tuganire kuri iryo tegeko Ababiligi bashaka kwigaho no gutora. Noneho badusubiza ko batazaboneka, ariko mu gihe tugishaka kubasobanuza impamvu tubona iratangazamakuru bagejeje mu Babiligi ku wa gatanu. Harimo rero ibintu byatutangaje kandi ibintu byatubabaje kuko basa nkaho batwibasira batwita abantu bapfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko wanareba noneho n'ibyo twavuze n'ukuntu twabegereye tubasobanurira impamvu dushaka kuganira kuri iryo tegeko. Mu by'ukuri ntabwo tusubiramo kuri iyo jenoside yakorewe Abatutsi. Ikituhangayikishije ahubwo iryo tegeko bashaka gutora ngo rihana abayipfobya. Ntabwo iryo tegeko ukuntu twaribonye ryari risobanutse neza, ryari ryanditswe nabi, harimo n'ibintu bitumvikana. Nibwo rero jambo yiyemeje kwiga iryo tegeko no kwiga dosiye no gutanga dosiye yuzuye kugira ngo ikangurire abadepite bo mu Bubiligi ku bibazo bishobora kuvuka iryo tegeko riramutse ritowe nabi. Dosiye yacu rwose irahari, iragaragara, iruzuye. Twaratangaye kubona ko batiri banavuga ibiri muri iyo dosiye bifatika, bakibanda gusa gushaka kutugaragaza nk'aho turi muri gahunda yo gupfobya jenoside cyangwa yo gukora ngo abarokotse mu nkokora, ngira ngo ni uko banabyanditse. Byaradutangaje nuko tubonye noneho bagiye mu banyamakuru tuti natwe reka tubasubize tubwire nabo Babiligi babikurikira n'abandi banyarwanda b'inaha uko gahunda yacu ihagaze. Muri make igisubizo mutanze kidasobanura iki? Igisubizo gitutanze kiravuga yuko mbere na mbere
uko batwita, uko bashaka kutugaragaza ko turi abantu bashaka gupfobya jenoside ko atari byo, kandi tugatanga ibimenyetso byabyo tuganisha abasomyi ku rubuga rwacu, kuri interineti yacu, bagende bisomere iyo dosiye. Irahari mu gifaransa, mu cyongereza, no mu isi imbere izaboneka mu kinyarwanda. Donc twabonye ikintu cya mbere ari uko umuntu wese kubikurikira agomba kujya gusoma iyo dosiye, tukava mu magambo, mu guterana amagambo, abantu bakajya kwisomera uko ibintu bimeze. Nicyo kintu cye cya mbere twavuze muri iyo community. Icya kabiri ni uko twatangajwe no kubona ko banga kuza kuganira kuri iki kibazo, kandi ari ikiganiro dushaka ko kibera mu nteko ishinga amategeko mu Bubiligi, ahantu mbese umuntu wese afite uburenganzira bwo kuza kuganira ku bibazo byose bikomeye cyangwa byoroshye, bakaganira. Niyo mwaba mutumvikana mukaganira, maze abadepite bagafata ibyemezo bumva bikwiye. Ikintu cyo kiri mu byatubabaje kumva ko banga kuza kuganira. Wenda bafite impamvu zabo, ariko tukarangiza muri iryo tangazo tuvuga ko tutanga rwose ko no ku munota wa nyuma nibashaka kuza, imiryango yacu, imiryango y'iki kiganiro izaba ifunguye, bazaze bavuge uko ibintu babyumva, abanyarwanda bazaba bahari babyumve, abadepite bazaba bahari babyumve. Mbese ikintu twebwe turashaka kuvuga muri iryo tangazo ni uko conference yacu izakomeza. Ibyo byo nta kigomba kuyibuza gukomeza. Kubona ambasade y'u Rwanda yanga kuza birababaje, kuko bari kuza bavuga ko bumva ibintu, ariko abandi bahari basobanukiwe babyize bazaba bahari basobanurire abo badepite b'Ababiligi uko ibintu bimeze. None se Gustave, iryo tegeko rihana abapfobya jenoside nk'uko ryatanzwe n'uwo mudepite witwa Gilles Fore wo muri Emera, ubundi riteganya iki, rivuga iki? Iryo tegeko koko rimaze hafi amezi 8 bararigejeje muri mu nteko ishinga amategeko. Ubwa mbere hari muri Nyakanga, Gilles Fore yazanye iryo tegeko, ariko ntabwo ryarikoze neza nk'uko nabivuze kare. Nk'urugero naguha ni uko abantu yavuga ko ari jenoside yakozwe yabaye mu Rwanda, jenoside yabaye mu Rwanda, jenoside commis au Rwanda mu gifaransa. Nuko abanyamakuru ndetse natwe iki kintu twavuze ko atari cyo, tuti jenoside igomba kwitwa uko bayemeje, jenoside yakorewe Abatutsi. Noneho hakaba harimo n'ibindi bintu twabonaga atari byo, kuko bavugaga ko jenoside yakozwe n'Abahutu power, kandi icyo kintu tukaba tubona ari ikintu kibi cyane kubera impamvu twasobanuye. Ya mbere ni uko Hutu power mbese nta guverinoma Hutu power yabayeho officiellement uko babivuga, babonaga ahubwo ari inyito bahaga abantu batavugaga rumwe na FPR muri icyo gihe. Bikaba rero bituma umuntu wese wumva itegeko rivuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi n'Abahutu power agumana ikintu kimwe, ari uko jenoside yakorewe Abatutsi kandi yarakozwe n'Abahutu. Iryo tegeko ryabo rero ryaganishaga aho ngaho, ryibanda cyane kuri jenoside ngo yakozwe n'Abahutu power, n'Abahutu extremist n'ibindi byinshi. Ibyo rero twabonaga ari bibi cyane, kubera ko kuvuga ko jenoside yakorewe Abatutsi nibyo kandi bigomba kuvugwa, ariko kuvuga ko yakozwe n'Abahutu byo ni bibi, bigomba kwamagana. Dosiye yacu rero nuko twayikoze, nuko twayanditse, tunabisobanura n'impamvu zabyo, impamvu twumva atari byiza, tugatanga ingero z'ukuntu ukuntu bagenda bomeka icyaha ku Bahutu muri rusange atari byiza, tugatanga ingero z'ukuntu byagiye biba mu Rwanda ndetse na nyine aha mu Bubiligi, tukavuga n'ibibazo bishobora kuzatera mu minsi iri imbere muri za generation zitaha zizaza zitazi neza ukuntu byabaye, ariko ugasanga icyo cyaha kiriho. Mbese iryo tegeko ubwa mbere risohoka muri Nyakanga umwaka ushize, twabonaga rigomba guhinduka. Hagati aho rero umudepite Gilles Fore arabyumva,
kandi yumva n'ibindi abandi babirigi babikurikiraga babonaga atari byiza, nuko azana itegeko rya kabiri yarisubiyemo, yarivuguruye, ahindura iyo nyito yuko ari jenoside yakozwe mu Rwanda, none ayita jenoside yakorewe abatutsi. Maze n'ibyo bintu byose rero byo gushinja abahutu, byo komeka icyaha ku bahutu abikuramo, nuko abikuramo bivamo. noneho hakaba hasigaye n'ibindi byo kumenya nimba iryo tegeko riramutse risohotse bakaritora inama mu Bubiligi, nimba nta bantu bashobora kuzajya barikoresha kugira ngo batere ubwoba cyangwa babuze gushakisha ukuri kose ku byabaye muri iriya myaka jenoside yakozwe. Nk'urugero twatanze ni ukumenya abahanuye indege ya Perezida Habyarimana, cyangwa se nk'uko mu Rwanda bakomeza kubisaba uruhare guverinoma y'Umufaransa y'icyo gihe yaba yaragize. Mbese ni ibintu nk'izo ni ingero ebyiri z'ibintu kugeza ubu ngubu abantu batari bumvikanaho, tuvuga tutese iryo tegeko niriza none ribuza abantu gusubira mu bintu byabaye no kubaza no gushakisha, urumva tuzamenya ukuri kose kwabaye. Mbese iki ni ikibazo cy'ingenzi noneho dushaka kubaza uwo mudepite kugira ngo abitekerezeho neza, nimba yiyemeje noneho kuzajya gutoresha iryo tegeko azaba azi ibibazo byateza. Ni ukuvuga ko iyo nama iyo konferanse izakomeza, ese abantu bose bashobora kuyinjiramo, hagomba iki kugira ngo umuntu abe yaza muri iyo konferanse? Ubundi ni muri parlement, ni mu nteko ishinga amategeko, donc abantu bose bashobora kuza, ariko ikibazo ni uko sare bizaberamo ifite imyanya 120. Tukaba rero twarahisemo kubanza gutumira abantu bashinzwe gutora amategeko, nibo twatangiye gutumira. Noneho dukurikije ukuntu bazasubiza n'ukuntu bazaboneka, nibwo rero tuzabwira abantu bose babifitiye umwanya kandi bashaka kuziyandikisha kugira ngo baze sare yuzure. Byaratubaje ko twifuzaga sare nini kubera ko ari ikibazo abanyarwanda bakomeyeho cyane, abanyarwanda baba mu Bubiligi, ariko batubwiye ko ari uko bigomba kugenda, kuko konferanse igenewe abiga amategeko n'abayatora. None twamara kumenya umubare wabo tukazabona gufungura inscription, ko abantu bagomba kwiyandikisha ku bantu bose babishaka. Kuri iyo ngingo rero navuga ko hari amatariki yateganyijwe, nibijya kugira ku tariki ya 20 z'uku kwezi nibwo tuzamenyesha abantu bose imyanya isigaye, noneho abantu biyandikishe, uko muri parlement fédéral y'Ababiligi nta muntu uza atiyandikishije, maze rero tuzafate umubare w'abantu bashobora kuzura sare. Gustave, se muri jambo ushinzwe iki? Muri jambo ubu ngubu nshinzwe relation extérieure, ni ukuvuga ibintu byose bijyanye no kuvugana n'inzego zitari muri jambo. Ko muri jambo ukuntu dukora, hari abantu bashinzwe kumva ibibazo by'abanyamuryango bo muri jambo, bakabyiga bakabishakira ibisubizo. Noneho tukaba dufite abantu bashinzwe no kuvugana n'inzego zitari za jambo, no kuvuga hafi ya zose, cyane cyane inzego z'ubutegetsi bwo mu Bubiligi, bwo mu Buraya, izo arizo zose, mbese jambo igomba kuvugana nazo. Hari naho nabonye baranditse, nyine ndavuga ambasade ivuga yuko mutari mukwiye kwemererwa kujya mu mazu y'Ababiligi. Ibyo rero birababaje kandi bisa nkaho bishekeje, kuko turi mu Bubiligi, niyo wenda navuga niyo mahirwe dufite. Ububiligi ni igihugu gifite demokarasi, ni igihugu cyumva abaturage bacyo, baba Ababiligi cyangwa baba batanafite n'ubwenegihugu bw'Ababiligi, ku buryo kubuza abantu kugera mu nteko ishinga amategeko kugira ngo baganire ku kibazo kijyanye n'amategeko y'iki gihugu bisa nkaho byatuyobeye, kuko ari ibintu mbese bidashoboka. Wenda hari ibihugu bishoboka, nko mu Rwanda bashobora kubuza abantu kuza kuvuga ibitekerezo byabo, ariko mu Bubiligi ni ibintu bidashoboka.
buryo twibaza ukuntu icyo cyifuzo cya ambasade bamenyekanije muri komunike yabo, turi kwibaza ukuntu byanashoboka. yewe urakoze, ariko twagira ngo tubwire abatwumva ko abenshi bagize ijambo bagomba kuba bari bafite imyaka iri munsi y'imyaka 10 mu ntambara yabaye iwacu ya 1994. turumva hari benshi batazi n'iby'intambara uko byagenze. Benshi kuko bari batoya, harimo n'abakuru, ariko ubwo barabikurikiye, barabisobanukiwe cyane. Ikimenyimenyi ni kuzasoma iyo dosiye nababwiraga ku myanditse, muzabona ko irimo ibintu bihanitse byo kumenya amateka yacu. Yego bari batoya, ariko barabyumva, barabikurikiye, kandi baganisha cyane mu gushaka kumenya ukuri n'ukuntu ibintu byagenze. Ikintu burya kibabaje ni ukumva gusa ukuri kw'abantu bamwe, ntabyita ukuri kw'abantu bamwe, none ugasanga abantu bakura batazi ibintu ukuntu bimeze. Ijambo rero yemeje kumva ukuntu ibintu byose bimeze, kugira ngo bamenye neza ukuntu byameze, ukuntu ibintu byagenze, n'ukuntu rero bagomba kubyitwaramo. yewe urakoze Gustave, turagushimiye. Murakoze cyane.